Nagira ngo mbasuhuze Professeur Rwankindo. Iki kiganiro tugiye kugirana ndatangira mbibwira nitwa Karirima Ngarambe Aimable, nkaba ndi umunyamakuru uhagarariye igihe mu Bubiligi, ikinyamakuru cyitwa Igihe gikorera mu Rwanda. Nkaba rero nishimiye guhura namwe ngo tuganire, tubwire abantu muri bimwe mu byabazanye ino. Ariko mbere yaho nagira ngo mutwibwire muri makeya, hanyuma ndababaza ikibazo gikurikiyeho. Muri make ndi Pierre Rwankindo Ruzirabwoba, ndi umwarimu kuva kera wigisha muri université, ariko ubu ngubu nkaba ndi mu kiruhuko cy'izabukuru muri université, nubwo ngishobora kuyobora abanyeshuri bandika bya bitabo bandika igihe barangiza. Nubwo ndetse muri université imwe ndi mukuru w'inama y'ubutegetsi bw'université kaminuza yigenga ya Kigali. Ubu cyane cyane mu myaka 12 ishize ndi umuyobozi w'ikigo cy'ubushakashatsi n'ubusabane bigamije amahoro kizwi ku izina rya IRDP. IRDP ni ijambo muri make ry'Igifaransa rivuga ngo Institut de Recherche et de Dialogue pour la Paix. Iyo Institut ikaba yaragiyeho kugira ngo yunganire Abanyarwanda mwiyemeje kubaka amahoro azaramba mu Rwanda, yaba Leta y'u Rwanda, yaba sosiyete sivili, yaba ndetse namwe muri mahanga n'ibihugu murimo. Icyatuzanye hano mu Bubiligi ni ukugerageza gukora nk'ibyo dukora mu Rwanda muri iyo nzira yo kubaka amahoro. Twasanze abakozi ba IRDP ari abakora ubushakashatsi, ari n'abagerageza gukwiza hirya no hino mu bushakashatsi tutihagije. Tugerageza gushyira amatsinda mu ntara zose, amatsinda nako twita Club de Dialogue. Ni ukuvuga ngo abantu bahura biterwa n'uturere n'imirenge barimo, bashobora guhura rimwe mu cyumweru, bashobora guhura kabiri mu kwezi, bakaganira rutangira baganira ku bibazo twakoraga ubushakashatsi n'ikibazo kijyanye ese mubona amateka y'u Rwanda yaragize ruhare ki mu gutandukanya Abanyarwanda, ese ibyo ni muri rusange, ariko se ku musozi mutuyeho, mu karere mutuyemo, mubona ibyahabaye byaratangiye bite kandi byatewe n'iki. Ariko se cyane cyane mubona icyo twakwifashisha kugira ngo dukumire icyadusubizaho twavuye n'iki. Icyo cya nyuma ni ingenzi, icyo twakura ni iki kugira ngo dukumire ibyashobora kuba nko mu myaka yahise. Twasanze rero ubwo buryo bufasha cyane ko buhuza abantu bava mu matsinda anyuranye, ari ibijyanye n'imyaka abantu bamaze, ari ibijyanye n'amadini y'abantu, ari ibijyanye n'imyuga y'abantu, yemwe niba ari byo n'ibijyanye n'ibyo mu Rwanda hambere hanga bitaga amoko y'Abahutu n'Abatutsi. Ibyo rero abantu bahuye ari itsinda ry'abantu 30 bakaganira ku bibazo bibareba n'ibireba u Rwanda kabiri mu kwezi cyangwa se kandi mu kwezi biterwa n'imirimo yindi bafite bigira akamaro. Twasanze rero byarafashije cyane, ahubwo turanababwira ngo ese mwagize
n'imishinga ibateza imbere mukayikorera hamwe kugiye mukoze imishinga nk'ubworozi nk'ubuhinzi mukabikorera hamwe bituma mujya inama y'ukuntu mushobora kwiteza imbere n'inyungu muzavanamo iyo mwumvikanye kugeza abateza imbere mukubimugana ku nyungu muza gusanga icya mbere kibateza imbere n'iki icya mbere n'ukubana neza icya mbere n'ukumvikana icya mbere n'ukujya impaka zubaka zibateza imbere niba mubishoreye ku mushinga muzabishora no ku mibanire muzanabishora kubana mu karere mu murenge murimo mubishoreye kubana mu karere nibyo rero bizabyara ubwa bumwe bw'abanyarwanda twifuza nibyo bizabyara umwe n'ubwiyunge dushaka kugeraho twaye mbembara kanya gatoya ibyo rero twasanze ari byiza no turashaka no kuzabikora mu mahanga nagira ngo mbabaze kuva mwatangira nkuko mubitubwiye kugeza uyu munsi niki mubona cyavuyemo mu bushakashatsi mwakoze mwishimiye cyangwa se mu mugaye mu bushakashatsi twakoze mu byukuri nasubira ku ntego imyaka 12 mumaze intego yari iyihe dutangira umurimo kwari kunganira gufasha abiyemeje kuba kumwe mu Rwanda dusanga twarageze ku bintu bifatika byinshi icya mbere nuko twashoboye guhuza abanyarwanda mu ruvugiro abanyarwanda bafite ibitekerezo busanzwe bidahuye ariko muri urwo ruvugiro haba mu matsinda mu Rwanda hose haba mu mujyi wa Kigali ndetse no mu mahanga tubaza ngo niki mubona cyaba inkingi cyangwa cyabaye inkingi yo mbere twa icyaba inkingi yo kubaka amaro mu Rwanda leta yagenderaho niki cyane cyane ubuyobozi bwagenderaho niki ibyo rero mwagiye mutanga ibitekerezo muti icyaba inkingi yo kubaka amahoro mu Rwanda cyane cyane n'ubutegetsi cyangwa ubuyobozi bushingiye kuri demokarasi ariko demokarasi itafatira ibintu by'iburayi uko bimeze demokarasi ijyanye n'ibiho turimo mu Rwanda icyafasha nanone nuko muri ubwo buyobozi muri iyo guverinanse haba n'akantu kubwigenge bw'abaturage abaturage bakishyira bakizana ariko si ukuvuga ngo bakishyira bakizana kuri ubwo ari bwose nubwo ngo niba bafite ibitekerezo byiza ubwo leta yiyemeje kwekereza ubuyobozi abaturage n'abaturage bakagira ijambo mu byemezo bafatirwa cyane cyane si ukuye mu byemezo by'umunsi umwe ariko nibatekerejwe politiki iyi niyi bakareba si politike inyuze abaturage bo abaturage basanze itabanyuze hakaba politike ishyirwa mu bikorwa haba ibyemezo bifatwa ibyo byemezo bitanyuze abanyarwanda bavuga ati turashima ibyo leta ikora ariko iki ngiki ntabwo tubona hari aho kizatugeza mu mibereho yacu icyo gihe ikigo cy'ubushakashatsi kibibwira abayobozi b'igihugu abayobozi b'igihugu bakacyita bakavuga ngo abaturage mu Rwanda bose abaturage mu mahanga basabye kw'iki ngiki cyahinduka cyangwa se yakorwa ku buryo bunubu nkabona rero yari intambwe ituma abantu batera imbere ikindi twagerageje kwigisha abantu baganira ariko igihe baganira ibyo baganira bakayifata mu majwi bakabifata mu mashusho hanyuma bakazagira amafilime documentaire yigisha n'abandi batari bahari icyo gihe tukanayafatiraho kugira ngo dusobanure atari YLDP ivuga ariko ari abanyarwanda bavuga icyo gihe n'abayobora igihugu iyo nibwo tuba twabakoreye mu magambo make tuba twanditse ibyavuyemo tubagira n'inama ariko niyo ibona ku mashusho bakumva n'amajwi baravuga ati koko biriya n'ibyahimbwe n'aba bahungu n'aba bakobwa n'aba musaza muri YLDP byavuye mu banyarwanda nkabonera uko icyo kandi icyo gikoresho cya audio visuel twatangije
ubu mu Rwanda hose amaze kugira umuco basiga bagikoresha. Hari ibintu byinshi rero nakubuze ku buryo dukoresha ni ukuganira n'abaturage ko n'Abanyarwanda bo mu Rwanda no mu mahanga ibyerekeye n'imiyoborere y'u Rwanda, ko twasanze icyatandukanije Abanyarwanda na mbere kandi mu bindi bihugu nuko n'ubuyobozi bubi. Iyo abayobozi bwiza Abanyarwanda cyangwa se abaturage babana neza, ibyo rero twarabyemerewe. Iyo icyo tubonye natwe tukagisezerano twasanga aricyo tugeza ku bayobozi b'igihugu, ndetse hari n'ibyo tugeza kuri sosiyete sivile. Tuvuga nkanagwa nk'urugero, iyo Abanyarwanda batubwiye ngo mugomba kwigisha urubyiruko kubana neza kijyanye n'amoko y'ubuhutu y'ubututsi, ntigishyirwe imbere, agashyirwa imbere k'umunyarwanda. So k'umunyarwanda mu magambo gusa, ukubona ko umunyarwanda ikimuranga ikiranga umuntu iyo ari mu mahanga barakubaza ngo uri iki, nuvuga ngo uri umutwa cyangwa uri umutwa, turavuga ni umunyarwanda. Ah, uri umunyarwanda. Iyo umunyarwanda abonye yunze ubw'ikinyarwanda mu mahanga, agenda amwirukira amusanga ati uri mwene wacu. Noneho rero kuko iya miryango ugeze ubutumwa bw'Imana ihura n'abantu benshi, turababwira ngo urwo rukundo mwigisha mu magambo ni mwigisha mu mvugo ni muri kire no mu bikorwa, hagira ibikorwa biranga urukundo hagati yabo mubwiriza, hagira ibikorwa bigaragaza imishinga bakorera hamwe, gufasha abatishoboye mu gukorera hamwe bimanuke bigere mu miryango remezo. Ibyo buri muri Kiliziya Gatolika, buri muri Kiliziya y'Abangilikani, buri muri Kiliziya y'Abadivantiste, buri muri Kiliziya y'Abadeper, buri no mu Isilamu. Ni ukuvuga rero ngo iyo miryango ihura n'abantu benshi kandi kenshi tuyiha ibyavuye mu bushakashatsi byubaka u Rwanda, byubaka umwe kugira ngo babyigishe. Navuga n'ikindi, wumvise ko dufite Ecole du Debat. Ndugira njya tuganireho Ecole du Debat mu Kinyarwanda umuntu yavuga ko ari ishuri ry'uruganiriro. Ndagira ngo mutubwire uko uko ryatangiye n'aho rigeze n'icyo n'abaririmo, hanyuma murangize mutubwira na gahunda zindi ziri imbere muteganya. Ibiganiro mu mashuri uko byatangiye nuko tuganira namwe, mwatubwiye ngo ni byiza ibyo mukora byose, ariko tubasabe mwibande ku rubyiruko. Mukanye nawe uzi hari impamvu nyinshi zituma twibanda ku rubyiruko. Navuze ngo abana bavutse inyuma ya Jenoside ubu ngubu barakabakaba miliyoni 5. Abari hagati y'umwaka umwe n'imyaka 10 inyuma ya Jenoside bateranyije nabo ubu ngubu usanga ni ukuvuga ngo bageze mu myaka hagati y'imyaka umwaka umwe n'imyaka 35, tugira hafi ya 70%. Ni ukuvuga rero ngo ushaka kugira u Rwanda rwiza atangira ku rubyiruko. None icyo twigisha icyatumye amashuri cyane cyane ni uku urwo rubyiruko ni ukurwereka ko narwo atari u Rwanda rw'ejo gusa, ari u Rwanda rwa none, kuko ni amashuri yisumbuye na za universite. Ecole du Debat amashuri yisumbuye no muri za universite. Tumaze kugira twatangiranye mu mashuri yisumbuye ibigo 25, muri universite tumaze kugira universite enye. Dufite universite y'u Rwanda, kaminuza yigenga ya Kigali kiye na universite y'i Kabgayi. Ubu rero bajya impaka zitari za ngo turwane ku bibazo by'igihugu, kwamenyereza kugira icyo mu Gifaransa bita tolerance, kwemera ijwi ry'undi, kwemera igitekerezo cy'undi, naho mwamutemera kimwe ariko mukajya impaka ukaza kugeza ubwo uvuga uti koko ibyo uvuga ni byo by'ukuri. Bajya impaka ku bibazo by'igihugu, ariko rimwe na rimwe n'ibibazo bibareba ikigo barimo. Ikigo mufite ibibazo ki ahangaha kuri musozi, nk'uko yamakaye budodirago mu gisuzo yo mu baturage navugaga, ntari ibyo tuba twabwiye gusa anasuzuma ibibazo biri ku misozi yabo n'ibisubizo byatangwa.
twabyeretse abantu benshi n'inyama ni abanyamahanga barabisuye amashuri dufitemo ecole du débat n'inama y'ubutegetsi yatubwira ngo ok turabishimira ibyiza ariko se ku muhari ukiri muke turabasaba ngo mu mwaka w'2014 muze yamaze kugira amashuri arenga ijana mu Rwanda hose za univerisite z'u Rwanda zose muzirimo si ngombwa kumujyayo muzagende mwigisha facilitateri bazabibafashe ni ukubera ko muri 14 tugomba kuba twarageze mu mashuri yisumbuye arenze ijana kandi za univerisite ziri mu Rwanda zose zaba iza leta zaba izigenga tuzirimo ibyo biganiro bihari. Ikintu cyo kuganiraho kerekeranye nuko mugiye kuzajya gukorera muri Congo muri Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo no mu Burundi n'u Rwanda iyo gahunda iteye ite ngo ariho turarangiriza ikiganiro cyacu. Twaratekereje mu kigo n'abaterankunga babidufashijemo n'inama y'ubutegetsi bati muragerageza gufasha abanyarwanda kubaka amahoro mu Rwanda nyamara ibihugu bidukikije cyane cyane Repubulika Demokratike ya Congo tubona ibimenyetso byinshi ko nta mahoro ahari. Ntabwo tuzagira amahoro mu Rwanda muri Congo cyane cyane muri Kivu y'Amajyepfo n'Amajyaruguru nta mahoro ahari. Ni wa mugani uvuga ngo iyo umuturanyi arwaye ibinyoro ugura karago iyo umuturanyi arwaye indwara yanduza nubwo wayirinda bwose n'abana bakayirinda ariko ubwo yagera iwawe ukora iki rero kugira ngo iramutse yageze urebe uko yagera ariko icy'ingenzi si icyo wakora ihageze icy'ingenzi ni ukwikumira wayikumira ute none twiyemeze rero gukora programme twita programme régionale programme de Grand Lac iza twari natangiye ubu ngubu ni ukuvuga gutangira n'abakongomani b'amajyepfo bo muri Kivu y'Epfo tukababwira ibyo dukora nuko twabitangiye tukabafasha nabo gukora programme yubaka amahoro iwabo tukabikora no muri Kivu y'Amajyaruguru tukabifatanya ni na programme y'u Burundi bita SENAP natwe n'Abarundi. None uko dufasha abakongomani kubaka amahoro majyepfo ya Kivu no majyaruguru ya Kivu n'abarundi bafasha nako tubafasha ni na Interpeace idufasha none tukanareba ese imibanire yacu y'abanyarwanda n'abarundi n'abakongomani ese iyo mibanire yacu yo uko imeze ubu ngubu imeze ite ese nitwareba n'ukuntu tugira myiza kurushaho tudategereje ko za leta ngo zagirane amasezerano. Amasezerano akaba hagati y'imiryango y'Amajyaruguru ya Congo n'Amajyepfo ya Amajyaruguru ya Kivu n'Amajyepfo ya Kivu n'u Rwanda n'u Burundi bikaba iby'abaturage bitabaye ibya leta. Leta zigafasha ariko n'abaturage tukabigira mu ruhare. Ndagira ngo turangize kino kiganiro mbashimiye kuba mwampaye uyu mwanya nkababaza ibibazo kandi mukabisubiza mu buryo uzakikurikira azasobanukirwa n'ibikorwa bya IRTP n'impamvu mwaje hano mu Bubiligi guhura na diaspora nyarwanda. Ndangije mbashimira uyu mwanya mwaduhaye. Urakoze nanjye ngushimira umwete ugira kugira ngo urebe ibyafasha abanyarwanda kwiyubaka no kubaka amahoro kuko information ni ikintu cya ngombwa ufite information abakurusha byinshi. Urakoze prof.